Dumnezeu. Subscribe. Dumnezeu. Subscribe. USDT ushobora kuyikura he? USDT rero ushobora kuza hano muri search ugakandamo, kandikamo USDT, USDT. Warangiza noneho ugahitamo TRC20. Muri izi USDT zose ugahitamo ifite TRC20, kuko izi ngizi zose urabona ntago zifite TRC20, izi ngizi nta kigenda. Duhisemo ingi ifite TRC20 rero niyo dukanzeho, tumaze kuyikandaho wibuke twakoze copy muri ya platform. Hanyuma rero hano turaje hano twise dukora send. Hanyuma rero mu gukora send ushobora kuza hano ugahitamo paste. Hanyuma rero paste wamara kuyihitamo white address ikaba igiyemo. Hanyuma ushobora kwandikamo amafaranga hano ama USDT ukeneye kohereza. Nene kohereza wenda nk'icumi, cumi rero aba ari amadolari cumi. Hanyuma cyenda n'ibice y'99 ni nk'aho ari amadolari cumi. Hanyuma rero nkazamuka hejuru hariya nkajya gukora continue kugira ngo nyoherezemo. Namara gukora continue rero bakambwira ngo ubu ngubu ngiye gukora confirm. Wibuke iyo wohereje ama USDT bagomba gukata TRX imwe, ni amadolari rimwe n'ibice 46. Hanyuma rero ubu ngubu nta kundi, iyi ngiyi niyo network fee. Kohereza ama USDT barakata maze confirm. Wamara gukora confirm rero transaction yawe ni iyi ngiyi, urabona irimo iragenda. Turategereza nize kugenda rero, iraza kuza hano muri iyi platform bayita 665 USDT. Uvuga ngo rero iyo transaction ndaza kwitegereza hanyuma ibanze icemo. Muri aka kanya rero ushobora gusubira inyuma ho gatoya mu gihe turi kuyohereza, dore ngaya ayo tumaze gushora ahise ahaza. Aya ngaya rero tumaze gushora ubwo ahaje rero biragenda bite? Ni ukuvuga ngo turi hano, ushobora kuza hano kuri invest. Hano handitse invest, iyo ukanze hano handitse invest ikintu ubona ni iki rero. Hano handitse invest ushobora kuhabona amategeko n'amabwiriza ya investment. Nukuvuga ngo iyi ni daily income, aya ngaya z'uwo munsi. Hanyuma rero ushobora kuhita ukora hano kuri invest ugahita ushora. Amake yo gushora ni 10, barakwereka ko uri kubibona. Amake yo gushora ni 10, hanyuma menshi yo gushora n'aya ngaya. Hanyuma rero hano iyo uyashoyeho ku munsi daily rate ni 4% mhm. Hanyuma rero daily income ni 0.4, kubera ko amake tuba twashoye ni 10. Niyo mpamvu iyi nufata aya ngaya 10 ugakuba kano kagabanya ijana, uraza kubona kuri bwunguke 0.4 ni 400 y'amanyarwanda mu gihe washoye ayo ngayo. Hanyuma rero hano munsi hari izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Iyi ngiyi y'iminsi itatu ushobora guhitamo iy'iminsi itatu ugashobora ayo ushaka. Imara iminsi itatu ushobora guhitamo izi zindi ziri munsi zimara iminsi myinshi. Ushobora gukomeza ukamanuka iy'iminsi 30, hanyuma rero iy'iminsi 30 batanga 10%. Hanyuma make yo gushora muri iyi ngiyi yo ni nama USDT 300 cyangwa se 300 by'ama USDT. Hanyuma rero aya mafaranga tuba twashoye bayakoresha iki? Bashobora kuyafata bakayajyana muri forex trading, hanyuma bakayakoresha ibindi bintu bakadusigira inyungu. Ahangaha rero urashora bakayakoresha bakakuzanira inyungu. Ushobora gukanda invest ukayashora, harimo n'izindi nyinshi cyane. Iya menshi irimo 2,000 by'idolari zine miliyoni ebyiri. Iyi niyo ya menshi irimo zine miliyoni ebyiri z'amanyarwanda, akaguha 38. Ubwo niba ushoye zino miliyoni ebyiri z'amanyarwanda, kuko ariyo make yo gushora ku munsi, baba 2,760. Kuvuga ngo ugashora izi miliyoni ebyiri bakayagusubiza bakagukongeraho 2,760. Nuko nkuko gakora. Hanyuma aka ngaka ka make kuruta izindi zose, aka kanya ubu ngubu ngiye gushora 10,000. Hanyuma nibamara gushora 10,000 ejo bazansubiza bino 10,000 nashoye. Nibamara kunsubiza aya ngaya 10,000 nashoye, bananyongereho aya ngaya 400. Kuvuga ngo aya nayo 10,000 by'amanyarwanda barabanyungukiye aya ngaya 400 byose, ubwo ndahita ngira 10,400. Hano ho bavuga ko amenshi yo gushora utarenza kuri iyi ngiyi y'umunsi ni ibi ngibi ni byinshi. Niyo utarenza amenshi yo gushora ariko bakajya batangaho 4%. Rero izi zindi zose amacyo utarenza iba aba ari ya yandi n'ubundi aba ari 2,500 by'idolari, izo ni miliyoni 500 z'amanyarwanda. Niyo utagomba kurenza, niyo aba ari menshi nibura. Hanyuma rero ikintu tugiye gukora ni iki? Tugiye kuyashora. Wibuke
balance yanjye iriho 10, ikatuze turebe kuri balance mfite hangahe. Turazana kuri account, nitumara kugera kuri account turasanga balance yanjye mfiteho 10. Angaya rero 10 mfite kuri balance ngiye gukoresha nshora. Income ntayo turunguka, interest ntayo turunguka, ibingibi ntabyo dufite, nibwo nkishyiraho amafaranga. Ikintu rero hano rero uharebera recharge ayo wagiye ushyiraho, hanyuma transaction details uko byagiye bigenda, hano ayo twabikuje, reward introduction ayo bonus twabonye, niba twatumye nk'umuntu aha ni muri account settings. Muri account settings rero hari iki, ni bya bindi byose twagiye tureba. Hanyuma rero reka nsubire inyuma nshore. Hanyuma ubu ngubu ngiye gukora investment. Investment rero turayikora dute? Investment turayikora ahangaha, turakanda kuri invest. Tumara gukanda kuri invest turahitamo hano, tumara kwahitamo dutegereje network azize, hanyuma baduha amategeko n'amabwiriza ukuntu ibintu bimeze. Amategeko n'amabwiriza aravuga bati ugiye gushora mu munsi umwe gusa, bizamara umunsi umwe. Noneho income inyungu iraza kuba calculated automatic. Agiye gushora ni 10, anicyo gushora naya ngahe. Hanyuma noneho niba ushoye muri munsi umwe baraguha yo washoye, bakongeraho n'inyungu. Hanyuma rero withdraw in full earnings can also be used for investment project, no need to withdraw cash. Post it the investment. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba wungutse aho kugira ngo uyabikuze wongere uyashore, ukaba ahubwo wahita uyashora ako kanya utayabikuje. Refer a friend with the a friend to invest. Nuramuka utumiye umuntu baguhe 10%, uwo muntu natumira undi bazamuhe 5%, bazaguhe 5%, nawe natumira undi baguhe 2%. Niba nkutumiye barampa 10, nutumira undi bampe 5%, nutumira undi bampe 2%. Hanyuma rero izi ni ingero bagiye batangaza ukuntu bikorwa. Icyitonderwa, users must have recharged to profit the fund investment one day project and experiment. Ingibi rero bavuga yuko ugomba gushora, ugomba kumenya ko ari umunsi umwe igomba kumara. Aka kanya rero reka nkande invest, bivuze ngo yanjye mpite nyashora, kuko make yo gushora ni 10 kandi nyafite kuri balance. Make yo gushora abona ko bashyizeho 10, hanyuma rero iyo ufiteho n'andi ushobora kuba wakanda kuri all yose ukaba wayashora, bakatakwereka bya bindi yuko ari 4, make yo gushora ari 10, hanyuma icyo gushora ari aya, hanyuma ukazaba warungutse aya ngaya, cyangwa muri kubibona yo bazaguha nyuma y'amasaha 28 bagomba kuguha aya ngaya. Kuvuga ngo nshoye 10,000 barampa 10,400. Nubwo nuko nguko byifashe, kubera ko aha niho ubunguka make, ni naho bashora make, ni naho ubunguka mu minsi mike. Ngo mise n'ibya make ngewe, uwo ushatse wahitamo ibya menshi. Kanze confirm. Iyo confirm nkoze rero ni ukuvuga ngo hejuru success byakunze. Hanyuma niba bimaze gukunda, oda yanjye ni iyi ngiyi. Sako iramara umunsi umwe, urugero narindi gutanga iramara umunsi umwe, nta kintu ndunguka, hanyuma nashoye 10. Niba murimo murabireba kuvuga ngo saa 7:48 ku itariki 22 ku itariki ahangaha ni amusori ni saa 4 z'ijoro iminota 13 n'amasegonda 48 nicyo gihe nabikoreye ku gihe cy'iwabo, bari ku itariki 5 z'ukwa gatandatu uyu mwaka. Niko iwabo bimeze, niko nicyo gihe igikorwa rero cyakorewe. Hanyuma rero ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo ku munsi w'ejo, amatariki amasaha ntabwo tuyahuje, ku munsi w'ejo rero nyuma y'aya masaha 28 subscribe amafaranga yanjye bazayangarurira hamwe n'inyungu yanjye. Ni ukuvuga ngo ninsubira inyuma, ndi gusugenda nsubira inyuma, ningenda nsubira inyuma haza hano hari home, kuri home ndaza kuhasanga bya bindi byose. Ibi ngibi ntwereka byo kunguka, ni bya bindi bagendaga batubwira ngo kunguka batanga 4%, bagenda batubwira ati make yo gushora n'aya ngaya, make yo gushora n'aya, bagenda batubwira ibiti n'ushora ya urabona akangaka. Ibi byose bagiye babivugaho. Hanyuma rero ingiyi ni link ngaha, noneho ni white paper, ibi byose ubisanga muri video description. Kuvuga ngo total assets, kuvuga ngo inyungu mfite ni aya ngaya 10.4%. Hanyuma rero 10.4%, aya ngaya ushobora kuyabikura ute? Ushobora kuza hano ugakanda withdraw,
hanyuma wamara gukanda withdraw ngo bigiye kubikura. Please set a transaction password. Ukaza hano ushyiramo transaction password muri settings, ukahakanda ugahita kubwira transaction password digit pure number. Ugomba gushyiramo imibare itandatu kandi ikaba ari imibare gusa, nta kindi kibyivanzemo. Hanyuma rero hari abantu password zinanira kuko batasomye, hano ni imibare itandatu kandi ari imibare gusa nta by'amagambo, ubundi ugakora modify. Iyo umaze gukora modify rero kadutegereze network, ukanze modify bakubwira ko bikunze cyangwa se bidakunze bakakubwira impamvu. Hanyuma rero ushyizemo password hano uhita uyisubizamo n'ahangaha ukabona gukora modify. Hanze modify, modify success. Hanyuma rero ubwo birakunze, uko bikunze rero ikintu ugomba gukora ahangaha ni ukubikuza. Ushobora kuza hano ukaza kubikura ukakubwira ngo please select wallet. Hano ushobora guhitamo wallet ugiye kubikuriraho. Hanyuma rero wallet urabona nta wallet iriho washyizeho ugomba kubikuriraho, ushobora guhitamo mu nguni hano ukajya kuyishyiraho kugira ngo ubashe kubikura. This is how to withdraw. Hanyuma noneho bakakujyana muri settings nk'ibisanzwe bakubwira ngo shyiramo wallet hano ngo verify email, please enter authentication code kugira ngo babone ko email ari iyawe, rero ko telefone ari iyawe utagiye kwiba umuntu. Iyo bakubwiye ngo enter verification code tuza kuri email ukareba ko hari aka message bakoherereje kugira ngo ubashe kugashyiramo, hanyuma rero ugategereza email yabo katurebe email. Noneho hano bakubwiye ngo reba email ngiyeyo ndayibura ariko mpita nsoma ngo kano ngo pay attention to check the spam mailbox. Spam iyi ngiyi. Hanyuma rero iyo uje kuri email uku nguku ukarefreshinga ukabona nta email iri kuza, tukanda hano hangaha ukatuza muri spam, hanyuma tukanda aha ukaza muri spam ukareba ko nta email nibura yaba irimo hano muri spam, ukareba ko nta email yaba irimo kuko ushobora kuyibura ikagucanga ntubashe kubikuza. Rero ndahakanze ndaje nshakishije email ndebe ko irimo. Ushobora kubura email rero ugasubirayo, umara gusubirayo ugashaka uko uri bubigenze. Urabona nta code ihari kandi batubwiye ngo send code kandi nta code ihari. Ushobora rero gutegereza aya masegonda agashira, ushobora kwita upfa gukanda kuri send code ugategereza yari amasegonda agashira ukaza gusaba indi code indi bishyashya. Hanyuma rero ushobora no gusubira inyuma ukongera ukagaruka hano baguha aka gatabura, none ukaza kuri email ugashaka ko bayohereje. Ndabona noneho bohereje code, ushobora kuza hano ugafata iyi code ukayikorera copy cyangwa se ukayifata mu mutwe ubundi ukaza kuyandukura hano. Wamara kuyishyiramo noneho code ubwo yabonetse ugakora confirm. Hanyuma rero wamara gukora confirm bikaba byakunze. Noneho byamara gukunda hano handitse add wallet management, hariya rero ukahakora. Wamara kuhakora bakagusaba address uzajya ubikurizaho, ushobora gukupa telefone yawe ukajya muri Trust Wallet cyangwa muri Binance ukaza gukora iyi ngiyi ukaza ukayikorera receive. Wamara kuyikorera receive ukajya kuyitanga, hanyuma rero waza kuyitanga ukaza hano ugahita uyirambikamo hano. Wamara kuyirambikamo hano wallet address set as the default address, hanyuma ugafungura ahangaha niba bashyizemo amadresi menshi bazajya bayoherezaho ugafungura ahangaha undi noneho ugakora save. Save iba hari hejuru ni ukuvuga bazajya bayohereza kuri USDT TRS20 kuri iyi wallet address ushyizemo, hanyuma wamara gukora save bikabibaye saved. Hanyuma rero ushobora gusubira inyuma ugasubira inyuma uciye hano, wamara gusubira inyuma noneho uramutse ukanze ahangaha bagusubiza iyo wari uri gushyiramo adresi kandi hari harimo n'iyi ngiyi, ushobora gushyiramo ebyiri cyangwa eshatu nyinshi cyane biremewe. Hanyuma rero ubu nsubira inyuma kuko maze gushyiramo adresi nkanze kuri withdraw.
nyuma nimara gukanda kuri withdraw baranyereka withdrawable amount. Withdrawable amount mfite, mfiteho zero. Urabona ko nta mafaranga mfiteho yo kubikuza. Uyibuke minimum withdraw amount ni 10. Ushatse kuvuga ngo ayo washyizeho ushatse watiyabikura mu gihe utarayashora. Ariko noneho kuko twayashoye hano baranatubwira ngo minimum withdraw amount ni 10. It expected to the arrive within 10 minutes. Ni kuvuga ngo nibura ushobora kubikuza ugategereza nk'iminota 10. Hanyuma akakubwira ati nyaboneka mube mwihanganye. Hanyuma ni ukuvuga ngo hano iminota 10 rero niyo nibura ushobora gutegereza wayabuze. Nyuma y'icumi haba hari ikindi kibazo. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha kuko mfitemo zero ni kubera ko nashoye amafaranga kandi akaba ari bungereho angana uku nyuma y'amasaha 28 nyuma y'iriya minsi. Ubwo rero ni ugutegereza kuko dore bimwe nashoye ni ibingibi by'umunsi umwe bya one day. Ushatse kuvuga ngo rero aka kantu karakora nyuma y'amasaha 28 ndahita nkwereka uko babikuza. Hanyuma rero hano ushobora kuza ukareba kuri share aha ubundi ukohereza referral link yawe. Iyo ukanze hano kuri share bahita baguha link ukaza ukayikorera copy. Wamara kuyikorera copy ukajya nko kuri WhatsApp ukayoherereza umuntu ariho uri buyikore muri video description. Wamara kuza kuri WhatsApp ukaba yohereza uyu muntu akaza kuyibona. Iyi ngiyi rero niyo uri busange muri description z'iyi video. Mukanya nimara kukwereka uko babikuza. Mwakoze kuri iyi video rero. Hanyuma mukanya ngiye kubereka uko babikuza muri 365 USDT. Dinezo. Subscribe. Dinezo. Subscribe. Ubu ngubu rero ngiye kubereka uko babikuza. Uko babikuza muri 365 USDT. Uko babikuza ni gute rero? Nkuko bisanzwe rero murabona ko ahangaha mfiteho 10 n'ibice 4. Ni ukuvuga ngo na ejo hashize nashyizeho amadolari 10 cyangwa se ama USDT 10. Hanyuma rero baza kunyereka bya bindi byose ko bari bunyungukire 0 n'ibice 4 ku munsi. Bivuze ngo rero aya ngaya niyo banyungukiye mba ngomba kuyabikuza. Hano hariho total asset, hanyuma hano hari available balance ko ari 10 n'ibice 4, hanyuma hano hari deposit, aha hari withdraw. Nkuko mubizi rero uhitukanda kuri withdraw kugira ngo ubashe kubikura. How to withdraw? Akakanya rero niba ukanze kuri withdraw kugira ngo ubashe kubikura. Wibuke ejo nari nahisemo gushora muri USDT TRC 20. Hanyuma rero iyi USDT TRC 20 nari nashyizeho na wallet address yanjye, kuko iyo ukanze hano ihita ujya kureba kuko niba wallet address yawe ariyo. Ahangaha rero itusanga wallet address yawe ariyo ya neza, cyangwa se washaka ukaba wakongera hindi. Ejo nari nabibabwiye. Nubwo ndi kuvuga ejo rero ariko video ni iy'aka kanya nabiteranyije, nafashe ejo mbiteranye n'iby'aka kanya. Reka dusubire inyuma rero tubikure amafaranga ahita aza kuri iyi address muri kubona ahangaha. Hanyuma rero amafaranga nangiraho kuri address ahita mbibereka muri track wallet. Dusubire inyuma ubu ngubu rero nje kubikura. Kubikura ushobora gukanda hano nkuko nari nabiberetse ejo kuri all, ayo ufiteho yose akaba yaza kugira ngo murabibona. Cyangwa se ushobora no kubitakanda kuri all ahubwo ugasiba ugakuraho make yashoboka ayo wishakiye. Hanyuma rero muri TRC 20 ushobora gukoresha Binance, ushobora gukoresha Trust Wallet, ushobora gukoresha n'indi ari yose. Muri TRC 20 rero ni iyi ngiyi yanjye, niyo bita USDT cyangwa se Tenda. Bayita Tenda USDT TRC 20. Iyi ngiyi impamvu yitwa TRC 20 nuko hari n'izindi nyinshi zitari za TRC 20. Hanyuma rero iyo niyo TRC 20, murabona ko mfiteho idolari rimwe gusa cyangwa se USDT imwe. Hanyuma rero nyuma y'igihe runaka ubu ngubu nsubiye muri 365usdt.com ngiye kubikuza nk'ibisanzwe nari nakanze hano kugira ngo yose ajyeho ayo mfite kubikuza. Hanyuma nindangiza nshyiremo password. Password rero ndayihitamo, hanyuma nimara gushyiramo password mfite nkora hano confirm. Ushatse kuvuga ngo aya ngaya ari buze, hanyuma ubu ngubu nkoze confirm. Hanyuma barambwiye ngo the minimum withdraw ni 10, ibingibi nari nabiberetse ayo kubikuza make ni 10. Byose twabyujuje, nkoze ko submit kano kanya uba amafaranga agiye kuhita ngeraho. Hanyuma rero nkoze submit, barambwiye ngo wrong password. Password rero nanditse nabi, reka nyikuremo nyisibe nshyiremo indi. Hanyuma rero maze gushyiramo password ndongeye nkanda submit ndategereje. Barambwiye ngo wrong transaction password. Transaction password rero wibuke nene nayishyizemo neza. Hanyuma rero ndongeye nkoraho ngo turebe uko bambwira.
nshobora kuba nayibagiye wenda hari ariko simbizi. Hanyuma rero ndategereje hanyuma rero nkoze submit ndategereje, barongeye bambwira ko transaction password itari yo. Ubu rero reka njye kuyihindura ngo ndajya muri settings, ndashaka ari settings njye guhindura password kuko iyo ndi gushyiramo ndi kubona atari yo. Hanyuma rero barayikumbwira payment password, ubu ngubu niyo ngiye kuza guhindura. Please enter payment password. Okay, igomba kuba ari imibare itandatu, njye nashyiragamo itari yo. Hanyuma rero nashyiragamo imibare itari yo. Iyi payment password rero igomba kuba ari 6 digit pure numbers, ni ukuvuga ngo igomba kuba ari imibare itandatu kandi ari imibare gusa, ntabyo kuvangamo amagambo. Hanyuma rero amafaranga yose nkaba ngiye kuyabikura na password nayishyizemo, ubu noneho ndakora submit. Hanze submit barambwiye ngo withdraw yakunze, hejuru babinyeretse. Hanyuma rero niba withdraw yakunze ndakora icyo bita refresh, kuko refresh ni ugukumanura ugakora refresh cyangwa se ugasubira inyuma ukongera ukagaruka inshuro imwe. Hanyuma noneho iyo bimaze gukunda ushobora kuza noneho ukareba hano kuri home uko byifashe. Ni ukuvuga ngo nituza hano kuri home turahita dusanga total assets ayo tumaze gushora muri rusange, ayo tumaze gukuramo ni 10.4. Hanyuma noneho nituza hano kubikura, tukaza hano kubikura barahita batwereka ko iyi ngiyi. Hanyuma minimum amount make yo kubikura ari aya ngaya, bakagukata aya niba gukata. Hanyuma withdraw amount ni 0. Hanyuma nitwongeye gukanda hano kuri all turaza gusanga dufiteho 0. 0 rero ntabwo bikurika kuko twayabikuye turayamara. Hanyuma rero nituza tugakanda hano kuri account kugira ngo turebe uko byifashe hano kuri account, turaza kuza hano tubakande tuze gusanga nta kintu kiriho. Hanyuma rero impamvu mvuga ngo nta kintu kiriho, wibuke hano hari hariho amafaranga ayariho iyo tumaze gukuramo ni 0.4. Hanyuma noneho available balance ni 0. Hanyuma rero nituza hano kuri trust wallet turaza kureba amafaranga tumaze kubikura ni 10. Turasanga hari notification ije batubwiye ngo received 10 USDT. Hanyuma rero nitumara kuyikandaho nyaboneka nongeye kukwibutsa ko iyi ngiyo ari nziza irenze izindi zose wanayishoramo. Nituza tukayikandaho hano turaza gusanga USDT hariho 10 nkuko tubibona. Hanyuma rero bigaragara yuko byakunze kuko byabaye completed. Hanyuma rero nidusubira inyuma kuri USDT turasangaho 11 kuko mu kanya hari 10. Ubu ngubu rero iyi rimwe bayongeyeho. Nakoze kuri ibi video rero ndabashimiye, nyaboneka mukoreye subscribe mutere comment munatubwire ukuntu ibintu byifashe. Iyi platform nziza cyane kandi irakora neza. Ciao naho ubutaha. Dumezu subscribe. Dumezu subscribe.